waba ufite imitsi yakunaniye cyangwa se ufite indwara yo kwikinisha cyangwa se indwara zo mu myanya y'ibanga, tugane tukuvure. Ivuriro Umusamariya Mwiza wadusanga Kabarondo ruguru y'isoko, cyangwa se ukaduhamagara kuri 0788420407, kuri 0788705073, no kuri 0726731320. Reka twongere dusuhuze abantu bose baduteze amatwi muri aka kanya, tubifuriza ibihe byiza. Uyu ni umwanya w'ikiganiro Umusamariya Mwiza. Ni ikiganiro mugezweho na muganga Ndayiringeje Damascene, nanjye kubwa neza Steven Muzukurangunda, mukacanzi kandi akamufunguza mu mafunguzi. Amahoro y'Imana bane nawe. Uiteka guhira. Ibintu bimeze bite? Ibintu byari biraho. Uwo kacanga ukacura. Ndakacura ibyo bita gukacanga. Buriya ibintu bitatu. Ibyo bigize umuntu buriya. Cyambere agomba kuba ari umunyembaraga. Izo mbaraga zikurahe kuba yariye. Naho icya gatatu kuko mvuze biriya bibiri, uri umunyembaraga ariko imbaraga ziva mu kurya. Naho icya gatatu kuba wurira icyo biturire. Kera twabyitaga urutara. Ubwo umuntu uturira urutara twamubara mu ruhe rwego? Umuntu iyo icyo kintu kimunaniye n'ibintu byo kurya wenda ashaka bireke, kuko icyo nicyo kigaragaza umugabo nyamugabo. Aha bakunze b'ikiganiro Umusamariya Mwiza, reka tubifuriza amahoro n'imigisha y'Imana bituruka kuri yo. Uyu ni umwanya w'ikiganiro, reka dusuze abantu bose baduteze amatwi muri aka kanya, aho tubabwira ko uyu munsi ndagira ngo tuvuge ku kintu kimaze kuzengereza abantu, ikintu cyitwa cyane imyuka mibi. Ariko turi buze kuvuga ku mwuka mubi cyane ukomeye, cyane uyu bita amagini. Amagini ni bwoko ki? Buriya iyo tuvuze amagini abantu babyumva mu buryo bugoye, kuko navutse numva amagini, uriya muntu bagira ngo bamushyizemo amagini. Amagini, reka tunababwira ko abantu baduteze amatwi muri aka kanya, izi ni imyuka mibi yagiye ibaho na kera. Twongere tunisegure ku bantu tubabwira ko ntago ari ukubwira abantu ko ari ibibazo abantu bagiye bafite, ahubwo si ibi byarenze kuba ikibazo, ahubwo biba akandare. Kuko urugero Steven bibakayibare ndeka nkuru ni inkuru zibarwa, ariko ngewe ku buryo nshobora guterwa nayo magini, uwo mugenzi wanjye turi kumwe ntuyabone. Kuko nibi umwuka mubi ni umwuka nyine uza mu buryo umuntu bw'amayobera. Ubu burwayi rero bugiye butandukanye bujyanye n'izi ndwara, cyangwa se sindazita indwara, ahubwo z'imyuka mibi. Ni indwara abantu banze gukizwa Steven, abantu banze gukizwa kuva na kera. Izi ni indwara zakomeje kugenda zibagikwira. Umwuka mubi urangwa n'iki? Bigenda bite? Uyu mwuka mubi cyane twise amagini, wigeze uvuga cyangwa se wakomojeho, uravuga uti iyo abanyarwanda babonye mugenzi wabo avuga ngo ese uyu muntu ngo ameze nk'ukoreshwa n'abagini, nuko ibyo abakora bitandukanye n'ibyo abandi bantu bazima cyangwa se badafite uwo mwuka mubi ukora, kuko akenshi abakora ibitandukanye n'ibyabo bihabanye, biri mu nzira zihabanye n'iby'abantu bazima basobanutse cyangwa se badafite iyo myuka mibi. Akenshi umwuka mubi ukunze gufata abantu uturutse mu by'abantu rimwe na rimwe baba banararikiye. Urugero, iyo umuntu ararikiye ubutunzi, uyu mwuka mubi ushobora kumuzaho. Urundi rugero ni iby'abantu navuze kuba baba bararikiye, ashobora kuba ararikiye umugore cyangwa se ararikiye umusore. Kuko ari umugore ashobora gufatwa n'aya magini, cyangwa se umukobwa se. Igitsina gabo nacyo gishobora gufatwa n'aya magini ku mugabo cyangwa se ku musore. Hanyuma rero uburyo amagini ateye mu buryo bw'amayoberane. Akenshi iyo umuntu afashwe n'uyu mwuka mubi, ariyo ndwara inakaze ishobora kumukura mu nturo.
imvuga mu nture ntimuze kuvuga za zindi zinyura mu rubingo ndi kuvuga ahantu umuntu l'habitation donc ahantu umuntu atuye mu kavumo ke cyangwa se ku rugo rwe yiyubakiye none ugasanga akenshi avuye aho hantu yerekeje ahandi mu buryo bukomeye cyane cyangwa se mu buryo butunguranye cyane aho ashobora guta urwo rugo rwe agata famiye ye akagenda akama mu yindi famiye cyangwa se akajya mu kindi gihugu biturutse kuri uyu mwuka mubi. Iyi ndwara ni indwara mbi ku bantu bazirwaye cyangwa se ku bantu zigeraho zibazanira ibikomeye, zibazanira gutandukana n'imiryango, zibazanira guhurwa n'inshuti zabo, zibazanira kutongera gukora ibyo bari basanzwe bakora. Urugero niba yari umucuruzi agafatwa n'aya magini, akenshi aya magini ashobora kumujyana mu ishyamba, ntaba cyongeye gukora mu byo yakoraga, ntaba gisanze urugo rwe, ahazamurekurira cyangwa se ahazarekurirwa n'iyo myuka mibi agasanga ibintu byose byamushizeho. Ndagira ngo tutarinjira kuri iki kintu kijyanye n'ubu buryo bw'amagini agenda afata abantu, umuntu dukurikiye muri aka kanya yakwirinda ate amagini? Amagini ashobora aririndwa ntiyirindwa, afata uwo ashatse, umuntu wese ashobora kumugeraho. Hari inkurikizi cyangwa se hari uburyo umuntu ashobora kuba ayikururira, hari umuyoboro umuntu ashobora kuyirindamo. Bavuze ngo hari uburyo, dutagira iki kiganiro navuze ko hari uburyo umuntu ashobora kurwara imyuka mibi biturutse ku byo umuntu ararikiye. Ashobora kurarikira abagore akazabikuramo ayo magini, uwo mwuka mubi ukamuzaho. Ashobora gukurikira amafaranga aya magini akamugeraho. Gute tubijyane neza? Gute rero, iyo urarikiye umugore, wenda tuvuge ko aho ngaho tujye ku gitsina gabo, noneho ukavuga uti jewe ndashaka uriya mugore kandi ntamubonye byanze bikunze ntibishoboka, hagati aho ngaha umuntu ashobora kuguteza iyo mwuka mubi, kandi se njye namurarikiye ntabishyize mu bikorwa. Kandi noneho kuba utamurarikiye ntibivuga ko nawe udashobora gufatwa n'umwuka mubi, ariko abenshi hafi ya bose ntuzabone uko ngo zahabu irabagirana, ibintu byose ngo ibishashagirana byose si zahabu, byose ngo ntabwo ari zahabu. Buriya hari ukuntu abantu benshi bibeshya ko muri ibi bintu byo bita fiançailles cyangwa se ibintu by'irambagiza cyangwa se ibintu byo guterita n'ibindi bigendanye n'imihango yo gushakisha uburyo umuntu azubakana na mugenzi we. Rimwe na rimwe rero ukazagenda ugafata cyangwa se ugaterita igini. Ugaterita igini ni ukuvuga ngo igini iza mu ishusho y'umuntu. Birashoboka ko ishobora no kuza ariko no mu ishusho y'inyamaswa cyangwa se yitungo. Abantu batuteze amatwi reka tubabwire ko nimero zacu ari 0788 0788 420 407 0788 420 407. Izo ni nimero mukomeza kugenda mwoherezamo ubutumwa bugufi. Aho dukorera Steven Wahabinze, aho dukorera ni hariya Ikabarondo. Ukigera muri gare werekeza ruguru yawe gato, no kuvuga ngo watanya cyangwa se unyura hagati y'amakontineri yaha abacuruzi baba bari gucururiza, winjira mu isoko gati imbere yawe mu kirenga izo kontineri. Muri iryo soko ntirirubakirwa, imbere yawe gato ni ahantu bakunze gucururiza za telefone, ariko imbere yaho aho bacururiza izo telefone hari imodoka, akaba ari nacyo kirango cy'umuntu ahita amenya ko ageze ku Musamariya. Ni imodoka mu bwoko bwa Hiace, ariko ikaba yarakoraga akazi ka taxi, ikaba ipfukamye cyangwa se iryamye neza ku muryango w'igaraje rya Rurangirwa. Aho ngaho hari icyapa cyanditseho ngo Umusamariya mwiza. Ukimara rero kwagera ushobora guhamagara cyangwa se utanahamagara ukinjira aho ngaho muri iyo nyubako yaho icyo cyapa kiri, hanyuma ukabaza serivisi zose wifuza tuzikugezaho. Aha tuba tubafitiye promotion zigiye zitandukanye, aho tubafitiye product bita Dragon.
iyi ni product ibasha kuvura bino bibazo bijyanye n'imyuka mibi. Nimba umuntu yarasweho bino bibazo, umuntu ashobora kwisiga akaba atahura n'ibi bibazo. Hariho product bita Sanya product ivura ibibazo by'amashetani cyangwa se by'ibintu by'ibihuherano, iyo myuka mibi, imyuka mibi itandukanye. Steven, ndagira ngo tugaruke ku ntama yacu. Tukigeraho rero ku ntego, ndagira ngo manze mbwira umuntu ashobora kuba ari umushoferi. Umuntu arimo agenda ahantu henshi yagiye atandukanye, akagenda akabona umukobwa mwiza imbere, sibyo? Akamuha lifuti, sibyo? Uwo mukobwa uhaye lifuti akenshi ashobora kuba ari n'igini, umuntu ashobora kugenda uri kumwe ntabwo abakobwa bose turi buze kubita amagini, abantu bose, umuntu udafitiye address, kubera ikibazo kimwe na kimwe cyo kuba wenda wari unararikiye wanze guha wenda umusore rega n'iryo dini n'iryo dini umuntu muri kumwe ntabyo abona, kuko ni ibintu biri mu ntekerezo zawe. Satani aragufasha mu kukwereka icyo kintu, kandi icyo kintu umuntu muri kumwe ntabwo arabona akireba neza. Niyo mpamvu rero natwe tubyita ko ari izi ndwara z'amayobera abantu baba batazi. Ni ukuvuga ngo guhomba ku muntu ufite ibyo bibazo by'amagini, ahomba mu gihe gito cyane. Umuntu yari afite iduka runaka, afite ibintu yacishije runaka, ejo arahombye burundu bitewe nuko yishyize muri ya bashobora kuvuga ngo yashatse ubutunzi bwinshi ajya gushaka amagini. Ubutunzi, arashaka ubundi butunzi. Ahangaha umuntu afite amafaranga afite $5,000,000, undi muntu arashaka $1,000,000. No kuno ngo icyo baraza kugufasha mu burya myuka mibi nukugutuburira, nukukwereka ko ikintu ugiye kukira ku bukire mu gihe gitoya. Ariko ibyo bintu bijyanye n'imyuka mibi fe nuko bigukurira ibibazo. Umuntu yashaka gutandukana na byo, Steve, tuafite product ushobora kuba wakoresha ya Tanzania ya bita Dragon. Tuafite product bita kiboko ya majini, kiboko ya majini. Tukaba bya product bita za Sanya n'izindi nyinshi zigiye zitandukanye zishobora kugufasha gutandukana. Sanamak, ibyo byose ni imwe muri za product zishobora kugufasha. Hanyuma rero tukira aho ngaho uko amagini afata umuntu, twavuze ngo rimwe na rimwe hari igihe ufite irari ryo gushaka urugo cyangwa se ryo gushaka umugore cyangwa se ryo gushaka umugabo. Rimwe na rimwe rero ukazahura n'umusore wibwira ko nyine ari umuntu muzima, ariko aje muri rya rari ry'ibyo washakaga. Aha ngaha rero niho uri akenshi uzahita ufatwa no mwuka mubi, kuko wowe wagendeye muri izo ngeso wifuza cyangwa se ushaka, ariko noneho icyo ushaka urashaka ibidasanzwe cyangwa se urashaka ibigezweho cyane kuri wowe, ariko noneho uhise uhura n'igini. Ushobora kuryohererezwa kubera impamvu no kugutesha wenda igihe cyo kugira ngo ibyo wakagombye gukomeza mu byo kwiteza imbere birekeye aho cyangwa se bihagarariye aho ngaho. Icyo gihe rero ushobora kubitezwa n'abantu cyangwa se bikaza mu buryo butunguranye. Urugero, hari nk'ahantu haba ibibaya kenshi rimwe na rimwe, cyangwa se imihanda imwe n'imwe ibitegerwamo n'amagini. Ntabwo ikintu cyose uzagiha inda yawe ukurati ngo yizire, ngo ubone umusore ushake kujyana nawe, ubone umukobwa mwiza ushake kujyana nawe, ubone itungo ridafite umushumba ndetse utazi naho riturutse, ubone riridumbukije ryikubisa mu muhanda, wowe urigiraho n'inkoni yawe uti ndagushoreye nkujyanye mu rugo. Akenshi uzahita ujyana igini mu rugo rwawe, ukigeza mu rugo ako kanya. Ntabwo amagini yo yiyoberekanya, kuko niba wajyanye umugore urambura imyambaro ukigera mu rugo, ubwo ni wa wundi wenda ushaka no kumva hari ukuntu irari ryakomeje kumusunika ati icyaba cyiza reka mubaze niba byakunda turyamane, icyo yifuza ndakimuha. Abantu bamenyereye cyane, tubwire nk'abantu baba maraya cyane cyangwa se abantu bamenyereye ibintu byo bita ishurashura. Oya, mbonye umugabo mwiza, mbonye umukobwa mwiza,
ugashaka gushurashura abantu rega Steven burya satana agufatira mu cyo ukunda ni nako Bibiliya ivuga burya n'ushaka n'unywa inzoga abenshi cyangwa se bakunda kayama urusipongo hanyuma ashobora rero gufatirwa mu cyo cya kindi n'ubundi akunda kurarikira ni ukuvuga ngo aho ufatirwa naho ngaho turagiye kugenda tubabwira ingaruka zishobora kugenda zibaho ariko wowe uduteze amatwi muri aka kanya nimero zacu ni 0782 kane kabiri 0 kane 0 karindwi 0788 kane kabiri 0 kane 0 karindwi cyangwa se 072 gatandatu karindwi gatatu rimwe gatatu kabiri 0 ikiganiro cyo n'umusamariya mwiza dukora ne Steven naho dukorera ni hariya ikabarondo ukigera hariya muri gare erekeza ruguru yawe ibumoso uranyura hagati y'amakontineri hari isoko ritubakiye rinyuremo rwagati hanyuma ukigera imbere urahabona taxi iri ku muryango w'igaraje rya Rurangirwa riraranganya amaso hejuru gato ubona icyapa cyanditseho umusamariya mwiza iyo nyubako rero iri ruhande rw'aho taxi uhita uduhamagara cyangwa ukavuga uti narije gufata service abantu bayoba ku bantu bayoba rero nibwira ko umuntu wese uzahamagara akabona nta umwitabye azabaretse gato cyangwa se hari abantu rega bazi kuyobora neza yashobora kuba ati ko narigeze muri gare mwandangira neza icyapa cya umusamariya akorera umusamariya icyambere ntabwo dukorera manda ya gare ubwo dukorera haruguru ya gare ntabwo umuntu aho dukorera ntashobora kuba areba kuri kaburimbo ni ukuvuga ngo aho dukorera ni haruguru y'isoko impande y'igaraje rya Rurangirwa kandi icyapa cyacu cyanditseho umusamariya mwiza aho zinjira rero azi ko icyo cyapa kitari ntazibwire ko agiye kumusamariya icyapa kigomba kuba cyanditseho umusamariya mwiza ikindi abantu bataramenya Damascene yakagombye guhita afata kuri phone ye none agahamagara ati kumusamariya mnaha yumva batamwitabiye aho ngaho akabatereka narinyobye fata nimero ya telefone ya 0782 kane kabiri 0 kane 0 karindwi 0788 kane kabiri 0 kane 0 karindwi kane 0 karindwi cyangwa se 0 gatandatu karindwi gatatu rimwe gatatu kabiri 0 ikiganiro cyo n'umusamariya mwiza bakunzi b'ikiganiro umusamariya mwiza wo muherereye hose mu burasirazuba ndavuga mu karere ka Kayonza mu karere ka Ngoma akarere ka Bugesera akarere ka Kirehe akarere ka Gatsibo akarere ka Nyagatare akarere ka Rwamagana reka tubabwire ko iri ni ivuriro rigarereye mu karere ka Kayonza umurenge wa Kabarondo nimba uturutse mu karere ka Nyagatare cyangwa se uturutse za Matimba za Nyagatare nyirizina za Rukomo za Kiyombe urazamuka ugere muri gare y'Ikabarondo utege ugere muri gare ya Kabarondo aho dukorera ukuvuga ngo kuva muri gare ya Kayonza ugera aho dukorera na uba wahageze nimba ugeze muri gare ushobora guhamagara iyi nimero twagiye tuguha ubundi ukatugana aho dukorera ushobora guturuka mu karere ka Gicumbi cyangwa se mu ntara y'Amajyaruguru y'u Rwanda cyangwa se mu ntara y'Uburengerazuba aho hose nta hantu ushobora kutugana aho ugenda ukagera mu mujyi wa Kigali ukagera Nyabugogo cyangwa Remera ugakatisha imodoka ya Select cyangwa se Matunda cyangwa Stella ikakugeza muri gare ya Kabarondo ukaduhamagara tukaza tukakwakira muri gare aho dufite nimero ya customer care izo nimero customer care wacu aragufasha kukuyobora aho kubwira ko ugeze ku kigo umusamariya mwiza aho dukora iminsi yose ukuyemo isabato reka tubabwire ko izi ndwara zifata abagore n'abagabo ndetse n'abana n'iki izi ndwara zifata mu bwoko bugiye butandukanye cyangwa se abanyarwanda benshi bavuga ko ari indwara z'amayobera ni indwara tubafitiye product from Tanzania from India from Nigeria iyi ni imiti myinshi igiye itandukanye ushobora kugenda utandukana nayo izi ndwara cyangwa se uburyo bw'amagini ashobora gufata umuntu akamugiraho ingaruka nyinshi zigiye zitandukanye byose
birangira aho ushobora guturukamo urupfu cyangwa se ubukene bitewe n'uko umuntu ashobora kwishora muri ubu buryo. Uburyo rero kubyirinda birashoboka ndetse no kubikira ku babigezweho birashoboka, aho dubafitiye product nyinshi zigiye zitandukanye, nk'iyi product bita Sanya, product bita Dragon, product bita Kiboko ya Majini, aho product bita Majimoa. Ni product nyinshi tugiye tubafitiye zishobora kugufasha gutandukanya n'ubu burwayi, aho tubabwira ko ari product umuntu ashobora gukoresha yisiga, product ashobora gukoresha acana mu nzu, product ashobora gukoresha bika mu nzu agatandukana n'ubu burwayi, product ashobora gukoresha agenda. Abantu benshi baranabyizi bazijyana no mu mamodoka yabo. Tubabwiye ko tubafitiye promotion iteye gutya: umuntu ufite ikibazo cy'imyuka mibi araza yitwaje amafaranga 15,000 atware zino product mpuzamahanga, agenda atandukana n'ubu burwayi. Abantu bafite ibibazo by'uburwayi, ufite amibe, ufite trichomonas, ufite tenia, ufite urwagashya, ufite ifumbi, ufite ibibazo byo mu myanya ndangagitsina, katubwiye ko dufite product ibasha kukuvura mu gihe gito cyane. Product zivanze aho wishyura amafaranga 10,000 ugatandukana n'ubu burwayi. Bitihise ugahamagara zino nimero ya 0788 0788 420 420 407 407 0788 420 407. Ubwo ndavuga 0788 420 407 cyangwa se 072 6 Steven, rero reka twongere tugaruka kuri iyi ndwara y'amagini. Amagini yagejeje mu rugo, ibintu biragenda bite? Iyo umaze gufatwa n'uburwayi, no burwayi bushobora kukwadukaho. Ikindi nuko ushobora kuyoba inzira warugiyemo. Inzira warugiyemo. Niba bigufashe ugenda cyangwa se ugafatwa n'uburwayi, ikintu gishobora kuguhushura. Niba wari utwaye ikamyo ukayitaho, abantu bakavuga bati umushoferi w'ikamyo anyuze. Ubwo icyo batangira guhiga n'uburyo bwo kumenya uburyo iyi kamyo iri buze kuvanwa ahantu yari iri, cyangwa se niba bari buze kumenya nyiri ikamyo ahaturuka cyangwa se uko biri buze kugenda. Akenshi amagini iyo afashe umuntu akunze kumuyobya inzira yarimo. Kenshi amuhagurutsa mu nzu yararimo akamujyana mu ishyamba cyangwa se munsi na mu rutoke, akamugira nk'umusazi. Akenshi ntiyongera kugira ubwenge nk'ubw'abantu bazima. Niyo mpamvu uzumva abantu bavuga bati uyu muntu ari gukora nk'amagini, bitewe niba ari mu mutegeka guhinga, arahinga aho abantu 10 bashobora guhinga, ahahinga ari umwe. Niba amubwiye ngo nagenda ajye gusambanya abantu benshi ntuzibwire ko nubwo bashaka kunywa ibiyobyabwenge wenda bikabatera kuyayuka ko mu bwonko, n'amagini ubwayo ashobora kubakoresha iby'urukozasoni nk'ibyo. Uzumva abantu bavuga bati umuntu ari kunywa nk'amagini cyangwa ari kunywa nk'ibitero. Uko bavuze nuko babona ko uburyo akoramo budasanzwe nk'ubwo abantu bazima bafite ubwenge buzima. Akenshi baba babyitiriye wa mwuka mubi umuriho. Niyo mpamvu bavuga bati uyu muntu twamugenzuye dusanga imikorere ye atari y'abantu bazima, ahubwo ari y'abantu bafite amagini. Kuki babimenya rero? Ya mikorere bibi rero nibahereza kumenya ko umuntu ashobora kuba yadutsweho n'uburwayi bw'imyuka mibi. Uzabimenya ninde rero? Uzabimenya ni ikigumusamiriya mwiza. Bakavuga bati tubwira ibimenyetso. Afatwa ati bati yafashwe avaha arenga iwabo, tumusanga mu ishyamba ry'ibunaka. Niba rero bavuze bati yaturutse Kigali, none ubu ngubu bari kubarizwa ahantu hitwaga ku Rusumo kera, ubu ni mu karere ka Kirehe, bazavuga ati nta kindi cyamujyanye atari amagini. Hari igihe rero n'amagini, iyo wowe urarikiye ibintu by'amafaranga, rimwe na rimwe igini risaza zigishushanije nk'umuntu ugiye kuguha amafaranga. Yego, ahangaha niho bazakubwira ati genda ushaka iki. Uzajya wumva abantu benshi bavuga bati yafashe igi, yumva ngo umuntu bamujyanye ku mazi cyangwa bamujyanye mu irimbi, bavuga bati kubitanga, ubundi mu irimbi niryo bapfu. Ubwo rero kumva ko ubugiye mu bapfu, kandi by'abapfu biribwa n'abapfu. None niwakubita ryajya aho hantu uzamanuka. Abantu benshi bakunze guhura n'amagini ngo bajye babona
inzira imanuka ijya ikuzimu kwa Nyamutezi. Icyo gihe bizagenda bite? Icyo gihe byanze bikunze azamanuka agenda ahure na Shetani, ise w'amagini cyangwa se umubyeyi w'imyuka mibi. Nuko niko nabivuga. Hanyuma niyamara guhura nawe azamusaba ati numvise usaba amafaranga, urashaka amafaranga? Ati njye nari mfite miliyoni 10, none genda ndashaka nibura kuba nagira miliyari. Miliyari niyo ushaka? Ati niyo mashaka. Icyo gihe nibwo atangira kuhabwa ibyo bita condition cyangwa se condition cyangwa se amabwiriza agomba gukora. Ukeneye iki? Nkeneye amazu nibura mu mujyi wa Kigali nk'amazu 20. 20 ameze ati none ukumva niba ahawe miliyari ndakeka ko ari miliyoni 1000, hagati aho ngaho agomba ngo kuba afite jibura ubuturo bumwe bwa Shetani y'amagini agomba gukorera. Hagati aho ngaho rero azabwirwa ko atagomba kuba no mu nzu. Aha rero Damascene niho ubwenge buri. Bibiliya yo iravuga ngo muzarebe ikimenyetso, icyo kimenyetso kizaba ari 666 ngarika ahangaha ubwenge buri. Uyu muntu rero azaza koko mujye kubona mubone yadukanye inzu ku misozi, batari amafaranga yakuyire. Aho hantu abenshi bazavuga bataye n'amagini rero. None se niba mwari mubizi hari umuntu yarushaga amafaranga muri uyu mujyi? Aya mafaranga yaturukanye nibagenda bagashaka banka yayamusinyenge yamuhe, bazasanga nta BRD, nta Populaire BPR, nta ziraza za Equity banka, nta of Kigali yigeze imusinyira amafaranga. None bavuga batese aya mafaranga aturutse. Niho hahandi yabikorere abantu bavuga bati iyi mikorere igaragara kandi afite imyuka mibi. Uyu muntu rero ntarara mu nzu ye, kuko amagini azamuga ati twebwe izi nzu ziharira abantu bazajya baguha amafaranga, ariko ubuturo bwawe buzaba handi. Aha, reka tukomeze kugenda tubabwira ko aho dukorane hano Kabarondo, aho tubabwira ko ibintu bishobora kuranga bino bibazo bijyanye n'imyuka mibi. Ntabwo abantu bose batera imbere ari uko baba bafite amafaranga yaturutse ahantu wenda kwa Satani cyangwa se nimba hanabaho, ariko habaho. Rero tubabwira ko umuntu ashobora gukora akagera ku iterambere. Umuntu ashobora kuba afite ubukire runaka yakoreye, ari nabyo twifuriza abantu ko mwakora, ariko none hari umuntu uca mu nzira runaka bitewe wenda n'umwuka mubi umukoresha, akaba yagirwaho n'ibibazo, cyangwa se umuntu akaba atarageze no ku bukire runaka ariko yaragezweho n'ibibazo bijyanye n'imyuka mibi, ibyo bitwa nyabingi. Tubafitiye product mpuzamahanga zishobora kugutandukanya n'ibi bibazo ugasubira kuri normal, aho ushobora kuvuga utumurwe umuryango wanjye ufite ibibazo, hari n'umuntu upfa akaba yarapfuye kera ariko nyabingi gasigara, kuko nyabingi ntipfa. Nyabingi ni nyabyinshi, ni umwuka mubi uba warasigaye mu muryango. Nkaba ngiye narasize umugore wanjye, wowe wajya kundongorera umugore ngakubwira ati kanaka windongorera iki umugore, wa mugore akagira gutya akaba yajya no gushaka wenda n'umusore runaka kugira ngo amuzungure, yajya guhura na wa muntu akamubwira ko bitemewe, kuko ajya kubona akabona ishusho yenze kuri uwo muhanano w'iyo nyabingi nibwo upfa. Uzasanga abantu benshi iyo bafite icyo kibazo cya nyabingi, rimwe na rimwe umuntu yarongora ako kanya agapfakira umugeni. Uzasanga umugore avuga ati maze gupfusha abagabo bane, ugasanga umuntu runaka muri quartier runaka ashatse abagabo 2, 3, 4 bapfa akava uriya mugore ndakwiyamye nujyeyo umva gukozamo bingana no gupfa. Oya, si ikibazo cyuko nta kindi kibazo umuntu wa mwuka mubi utigeze uvaho. Abantu baduteze amatwi muri aka kanya, reka tubabwire ko ibintu tuvuga ni ibintu biri clear, ni ibintu bigaragara. Buriya urebye nko mu myaka nka 15 ishize, reka twongere dusubize abantu mu bitekerezo byabo. Hano ku Musamariya mwiza turavura hagati y'imyaka 30 na 25. Ngewe kuko iyo myaka uvuga 35 ntabwo ngewe nicyo gihe wenda ntabwo nari mfite ubwenge, ariko reka ngiye mbare nko mu myaka
18 cyangwa se 20 ishize tubibare muri ubu buryo abantu barabizi neza wageraga ahantu bapfushije umuntu ugasanga hari umuvuzi wa gakondo cyangwa se traditional healers cyangwa se umuntu wabaga ushinzwe gukongoraho abantu ibijyanye ya myuka mibi itabakurikirana ariho hahandi wajya manzi uceceke neza ariko size nta mwana afite ngubwo nta mwana afite umuzimu waye komeza kubakurikirana reka bamuhambane amakara burya suko ya makara nta kintu yashoboraga gusobanura ahubwo kuko gukongwa bya bibazo bijyanye n'imyuka mibi bikaba birangiriye aho ngaho Steven ari abantu ndibuka habaga habaye urupfu bakavuga bati abantu bo muri uyu muryango wa kanaka nibaze hano noneho baza aho ngaho umuvuzi wa gakondo abamukomokaho bose agafata amazi agenda bakubita amazi y'umugisha ayabamishamo abantu rero bagenda bakura bakerensa ubwo buryo none ubu ngubu abantu barazezengeye reka tubijyane abantu turi kubivugana abantu bafite hejuru y'imyaka 35 barabizi kugeza kuri 50 barabizi neza ubu ni uburyo abantu bagiye birengagiza gukoresha ubwo buryo bijyanye n'imiti ya gakondo bagezweho n'ubu buryo aho binjiye muri ubu buryo bavuga ngo kiliziya yakuyeho kirazira kiliziya yakuyeho kirazira ntabwo ariko birari abantu reka tubyumvika nimba uko kera umuntu kuba umuntu yarakoraga icyaha none so cyarazira noneho hari ibyo baziruye urugero nta mwana w'umukobwa wabashaga kujya gushyingirwa atabanje kujyana agasuna cyangwa agakeka kwa nyirasenge ndetse no mwabanyina wabo ibyo bikagaragaza umuco abanyarwanda babaga barimo aha niho yagendaga kujya guhererwa icyo ita impanuro rero ntabwo kiliziya yakuyeho uwo muco reka Steven ndagira ngo ninjire ahantu neza abantu baratwandikiye muri iyi minsi baratubwira ati ibintu muvuga ni ukuri mubwire abanyarwanda bave mu bujiji aho abantu umuntu ashobora kuba avuga ati ngewe ndabyibutse neza ko kwa sogokuru baterekeraga nabibukaga neza ko iwacu hari imandwa hari indiri ya Nyabingi twari tuzifite mbere yo kugira icyo dufata twabigenzaga kunyuraho muri iyo ndaro yaho Nyabingi yari ariko reka tubabwire ko n'uburyo umuntu ashobora gukira kandi abishatse abantu umuntu wari ufite ibyo bibazo akaba wenda yaragiye mu itorero runaka ni wa muntu nongere mbisubiremo wa muntu ushobora kuba avuga ati mu rugo iwanjye sinkirarayo agasenga amasengesho ibintu bikanga ariko bikanga bikakuba karande bikagera naho yimuka akaviwe akajyana bakajya ahantu mu butayu bajya mu butayu agahuriramo inyamaswa zikaba zamukacu aho agasangayo n'abandi bantu bafite ibibazo nabo bazizengere noneho bagerayo ugasanga abantu barimo baravuga bo bagasenga kuko n'ubundi ntibibabuza rega kugerayo na Satani ashobora no kubasangayo muri bwa buryo ugasanga abantu bagwiriwe n'ikirombe bavuga se ko nta ifu kwezi cyangwa imigezi yabatwaye wayi nuko ni ibibazo bijyanye n'imyuka mibi abantu bagenda biyaturira gusenga senga ariko niyo mpamvu tugiye mu ijambo ry'Imana n'intumwa 12 zabanaga na Yesu Kristo zari zifite umuganga nimba ko Yesu yari ashoboye byose kandi Yesu tugomba kugera zimwe mu ndwara z'umubiri tugomba kugera ikirenge mu cya Yesu Kristo nimba Yesu Kristo yari ahari agakenera umuganga muri icyo gihe kuki utagira ngo ngewe nzasenga ngo nirukane imyuka mibi urabikoze ariko uri umwana w'umuntu mukanya urongera nucumura none uraza kurengerwa ngo wikubaka abantu reka tubabwire ko ntago twebwe natwe turasenga niyo mpamvu tubabwira ko dukora iminsi yose ukuyemo isabato ariko reka tubabwire ko imiti irahari reka gukereza product runaka abantu benshi bagiye bakira ibibazo n'ubundi ibi ni iby'Imana yaremye ngo bidufashe ibimera Imana yaremye ubundi se tube ko twasenga ntiturye
ariko se kuki twajya tukagaruka tukarya tukongera tukarya kugira ngo tubone ingufu z'umubiri. ari ubushakashatsi. Jésus Christ yigeze asenga aravuga ati Imana data ibane nanjye, haba mu bibazo ibane nanjye. Ariko noneho yibuka ko muri iyo minsi 40 nubwo imaze yegeranye na se wo mu ijuru ariwe data wa twese nanone, ariko nyuma yaho yaje kurya. Kuki se bageze nabo bamwita ngo ni imbwa y'igisambo, ngo ndetse ngo ni umunywi w'inzoga, ngo nibiki byose babagiye bamuvuga amagambo menshi. Kuki yaryaga, kuki yanywaga? Ntabwo bivuga ko utakegerana n'Imana, ahubwo hari icyo bita banyamurya nino. Nyamurya nino ni umwe butaba mu by'Imana kandi ntabe no mu byiki no mu byashetwari ngo bimenyekane katabirimo. None ugasanga no narya sengesho rye ntirifata, ahubwo hagatanga rero senga ariko umenye niba wajwe n'uyu mwuka mubi kandi ukaba waranze kukuvaho. Ntabwo tuvuga ko Imana itakuraho imyuka mibi, iyikuraho, ariko nesha yakugarukaho. Aho icyo Imana yashiriyeho ibi bimera ni ukugira ngo n'aba baganga, ijambo ry'Imana riravuga ngo niba ubuze ubwenge ndakuretse. Reka tunabwire tunamara abantu bo mu ngenge, abantu mukomeza kugenda mwereze mu butumwa bugufi muciye kuri 0788 0788 420 420 407 407 0788 0788 420 407 407 cyangwa se 072 677 kigali n'umusamariya mwiza aho dukora ni Kabarondo. Abantu batwumva bari mu ntara y'amajyaruguru, amajyepfo, uburengerazuba, tubabwira ko nimba uturutse mu ugeze mu mujyi wa Kigali uratega ugere ahantu bita Kabarondo, muri gare ya Kabarondo mu ntara y'uburasirazuba. Tuze tugure zino product zigiye zitandukanye zifasha muri ibibazo bijyanye n'imyuka mibi. Turimo turibanda kuri ubu burwayi. Reka twongere dutekereze neza, Bibiliya bivuga iki? Bibiliya igihe Yesu Kristo yari amaze kuva mu mubiri, umugabo bita Yosefu rimba yafashe umwanzuro wo kujya kwaka yagiye kujya kwaka umurambo wa Yesu Kristo. None agiye kumwaka, agiye kwaka umurambo we, yari afite iki? Yari afite umubavu humura neza, umubavu bita ishangi. Iyo shangi umuntu akamubwira ati fata ishangi ugende uyikoreshe muri ubu buryo, akakubwira gibi ngo byatuma ngo ngerwaho n'imyuka. None waruje gukora iki? Waruje umubiki. Burya reka mbabwize ukuri, abantu reka burya ugasanga umuntu ashobora gufata ukwezi, amezi 2 ajya ahantu akaba yahamara igihe runaka arimo ahunga ibibazo yifitiwe mu rugo, kandi product zishobora kugufasha ukigumira mu kazi kawe ugatandukana n'ibyo bibazo zihari. Sawa, ubwo waruzi ko buriya iriya myuka mibi imutesha n'akazi yararimo. Twavuze ko ushobora kuba wari umukozi wikorera ku giti cyawe, byagutesha ukava mu kazi, byagutesha urutoki wakoreraga, byagutesha ubworozi wawe urimo, cyangwa bikagukura muri biro. Habura abantu benshi bikura muri biro bikabasaza. Cyane cyane ko twakunze kuvuga cyane cyane ku cyo twita umwuka mubi w'amagini. Umwuka mubi w'amagini, ariko turababwira ko nimero zacu ari 0788 0788 420 420 407 0788 420 cyangwa se 072 677 Ikiganiro n'umusamariya mwiza. Abadukurikiye bari hirya no hino, reka tubabwire ko dukora iminsi yose ukuyemo isabato, aho dukorera ni hano i Kabarondo. Product mpuzamahanga, product from Tanzania, product from Nigeria, from India. Ini product nyinshi zigiye tubafitiye zigufasha gutandukana n'ibibazo bijyanye n'imyuka mibi. Ese wabora dutswa n'ibibazo by'imyuka mibi? Ese uri umukobwa uba mu rugo iwawe, iwanyu ugirwa n'ibibazo, ukaba upanga ubuko ukabona burimo burapfa, ugahura n'ibibazo byinshi bigiye bitandukanye, uratugana tubafitiye product ushobora gukoresha ukaraba ibintu bijyanye no kuba warazinzwe iwawe mu rugo, ibintu bikarangira. Ufite ikibazo cy'uko ushobora kubona mu rugo umugore n'umugabo ntibatikirarana, nta kintu bapfa, ugasanga umugore n'umugabo ntibararana, ku manwa birirwa
ngo zirara zishya ariko ngo bwacya zikazima ibyo ni ibibazo bishobora kuba byaraturutse ku myuka mibi njyewe ubibabwira ni ibintu tuwagiye tubwira abantu wo gusanga umuntu afite ibibazo byo kurasagwa nijoro ugasanga umuntu bamurasaza ku gitsina mu gitondo ukajya kubona ni ikiremve kiri kumanuka ku mubiri we cyangwa akarara asambanywa n'igini atazi igini baraye bakorana imibonano mpuzabitsina umuntu afite umugabo afite umugabo ndetse siwe bari kumwe bararyamye undi mugabo nijoro akaza atazi iryo ryini rikaza rikamurongora nijoro umugabo we bakaba baryamanye akumva ni umugore arimo arataka si umugore wanjye arimo aratakishwa n'iki ko noneho ari gutakanwa kwa kundi tujya tubigenza akibaza ni igiti cyateye muri uru rugo rwanjye nijoro amahoro akabura kumanwa amajunu akaboneka abana kurara bavuza induru bameze nk'umuntu ubateye inshinge zimwe bakingira abantu bigenze biti aho rero ibi bintu bishobora no kubera bibi buriya Jean Damascene aho umuntu ashobora guta urugo rwe cyangwa se ashobora guta umuryango we agahora abuyera bariya muntu yakuwe n'iki mu rugo ibi akenshi bishobora guturuka ku magini aho umuntu adashobora kurongora cyangwa ngo arongorwe ahubwo noneho akashobora kuba hari abantu benshi bageze ku myaka isaga 50 cyangwa igeze kuri 50 akaba atazi umufashe cyari cyo banamuvuga agahunga mbatese yaba ari ikiremba batekada aho yabona ijipo akiruka ibyo bintu byose ni ibintu biri muri sosiyete nyarwanda bigiye bihari tubabwira ko rero wa mwuka mubi twahoze tuvuga w'amagini tubarangira aho dukorera kugira ngo aho dukorera rero ni hariya Ikabarondo ukigera muri gare twahoze tuvuga nk'abantu baturuka mu majyepfo abantu baturuka mu majyaruguru abantu baturuka se mu mujyi wa Kigali ashobora gufata aho ngaho imodoka yaba yifatiye Remera cyangwa se aho ngaho yifatiye Nyabugogo nazamuke arenge Rwamagana abageze muri gare ya Kayonza ntayivamo akatishiriza rimwe nuko ngo niba yagiye gufata imodoka ya Nyabugogo cyangwa se Remera ayifatira rimwe avuga ati ndagera Kabarondo hanyuma rero nuko ngo yageze ariya ikanyura muri gare ya Kayonza ntavamo nubwo Kayonza ariyo district cyangwa se ariko karere mu murenge wa Kabarondo urimo ariko ntavira amahonga muri iyo gare naze rero muri gare ya Kabarondo akigera muri gare ya Kabarondo arahita avamo yerekeze ruguru gato gose anyuze mu kuboko kwe kw'ibumoso yerekeze ruguru y'amakontineri aha abantu bacuriza hanyuma yinjire mu isoko ritubakiye akigira imbere y'isoko ritubakiye arabona imodoka yapfukamye neza mu marembo y'igaraje y'umugabo bita Rurangirwa aho ngaho raranganya amaso imbere ya hejuru urabona inyubako iriho ikigo cyangwa se iriho icyapa cyanditseho ngo ikigo Umusamariya mwiza bakunze ibikiganiro Umusamariya mwiza reka tubifuriza amahoro n'imigisha y'Imana bituruka twasubiramo na nimero zacu ni 0782 0782 420 407 0788 420 407 iki ni ikiganiro Umusamariya mwiza dukora ni Kabarondo umuntu ageze muri gare ya Kabarondo hazamukira mu kuboko kw'ibumoso bwa gare akinjira mu isoko ritubakiwe abaza ku munsi w'isoko dukorera haruguru aho bacururiza amatelefone aho bacururiza imbuto ushobora kuzamukira muri iryo soko ukinjira mu isoko ubundi dukorera impande y'igaraje rya Rurangirwa icyapa cyanditseho ivuriro Umusamariya mwiza aho ivuriro ryacu handitseho Umusamariya mwiza ibyo dukora birahari aho hariho massage and reflexology hari ibyo bita aromatherapy hari ibyo bita detoxification ni byinshi bigiye bitandukanye Steven ndagira ngo muri make duse nk'abashaka guhindura ingingo tutarahindura ingingo wavuga ki kuri ibintu bijyanye n'amagini kuri ibintu bigendanye cyane n'amagini twababwira ko umuntu wese byamaze gufata akenshi bishobora kumumaraho ubutunzi bwa butunzi wahataniraga bushobora kubura cyane ko hari ibyo utegekwa bigendanye n'uwo mwuka mubi
hari igihe noneho uba ushobora kuvuga uti nishakiraga umufasha ako kanya hari abantu bajya kuryama bajya kubona ukabona ni ihene yaryamanye nayo hari utuntu ko bita cyangwa se hari utuntu bajya banyuza kuri za social media noneho berekana ngo intara yo mu burasirazuba hari akantu nigeze mbona umuntu aho yari ari guhobera umukobwa azi ko ari umukobwa yamuzaniye ndetse n'abasore kugira ngo amwereke inshuti ze nuko ako kanya agiye kubona habona mu maso he ahise hahinduka ihene n'amatwe n'ikibyo abantu bose bariruka rero ni ibintu bibaho bivuga buriya ni montage abantu bakoze kugira ngo berekane ariko umugani ugana akariho reka duse nk'abahindura ingingo ufite ibibazo byinshi bigiye bitandukanye ufite indwara bita trichomonas ufite mburugu ufite imitezi izi ni indwara zifata mu rwungano rw'inkari wowe twumva ushobora kuba reka tujye kuri indwara bita trichomonas mu minota umwe Steven urazitubwira iki trichomonas buriya ni hari trichomonas vaginale indwara ikunze kwibasira igitsina gore cyane abantu benshi bakunze kuyirwara hari ibimenyetso bigaragaza ko barwaye iyi trichomonas vaginale nubwo hari uburyo yanduramo cyane cyane ko yandurira mu buryo bw'uko hari isuku itanoze yakozwe ariko akenshi iyi trichomonas vaginale igira ingaruka zikomeye kandi ikagira n'icyo twita ibimenyetso biranga ibimenyetso bya mbere biranga yuko warwaye trichomonas vaginale nuko mu myanya y'ibanga yawe hazavamo ibintu bisa n'ururenda rw'umweru kandi none ibi bintu bikaba bijya gusa neza n'amata yapfuye ibi kandi biza nicyo twita mauvaise odeur cyangwa se impumuro mbi mu myanya y'ibanga hagatanga kandi iyo ukora icyo twakita guterwa akabariro cyangwa se nawe uri muri gahunda ya rapport sexuelle hagatanga niko utangira kuribwamo ahangaha rero uzifuza ko igitsina kitavamo aho kiviriyemo rero nibwo utangira kumva ibyo bita umwokero no kuribwa kudasanzwe ahangaha ushobora kutangira kubabara ko mu myanya y'ibanga mimbere aha kandi nanone mu gihe cyo gusoba cyangwa kwita petit besoin niho uzatangira kumva ko ufite ya trichomonas vaginale ngo umwana uri mu rugo ngo afata umuheha akiyongeza undi reka tujye kuri iyi ndwara bita imitezi ni indwara iterwa n'agakoko bita Neisseria gonorrhea iyi ndwara ifata mu myanya y'ibanga akenshi yandurira mu myanya ndangagitsina aho ishobora guterwa no gukora imibonano mpuzabitsina idakingiye aho rero uyu muntu ashobora kugira ibimenyetso ndahera ku bagabo umugabo ashobora kugira ibimenyetso byo kuba yazana yayirwara mu gihe kiri hagati y'iminsi 2 ndetse n'10 igihe yakoze imibonano mpuzabitsina idakingiye aho ashobora kugira ibimenyetso byo kumva aribwa umuyoboro w'inkari kuzana ibintu bimeze nk'amashyira akokerwa cyangwa se kuba yatonekara ibintu bijyanye n'ubugabo kimwe muri ibyo bimenyetso uradusanga hari Kabarondo tugufashe aho tukubwira ko nimero zacu ari 0788 420 407 420 cyangwa se 072 6 ikiganiro n'umusamariya mwiza udukorane hari Kabarondo mu karere ka Kayonza mu ntara y'Uburasirazuba muri iki gihugu cyose cy'u Rwanda nitwe twenyine tuhakorera nta bandi bantu nta wundi muntu hakorera reka tuve kuri indwara tunababwira ko iyi indwara ishobora gufata abagabo cyane kurusha abagore kuko yo yandura vuba ku bagore kandi bakaba ku bagabo kubera ko umugore ashobora kuba afite ari umugore wabaye kimomo kahura n'abagabo barenze umwe ugasanga umugore rwose ayanduza umwe kandi ejo ukaca kuri wa mugore ukabona nta kibazo na kimwe afite rero ibishashagirana byose si zahabu suka nugakangwe na ndisize wenda na amasabano abantu rero bari hirya no reka tubabwire ko aho dukoraniye hari Kabarondo munageze muri gare ashobora kwirinda kuyoba aho dukoraniye Kabarondo honyine nahandi honyine uhita uzamuka mu kuboko kwa kw'imoso umugera hagati y'amakontineri ukanyuramo imbere gato uhabona isoko ritubakiye kandi aho ritubakiye ni naho ubona iyi taxi iri ku igaraje rya Rurangirwa aho ngaho uraranganya amaso ukabona icyapa bita umusamariya mwiza niyo nyubako rero dukoreraho hari abantu rero baba batubwira bati abakobwa tuba tubafitiye akabando burya ngo akabando k'iminsi gacibwa kareka kabikwa kure tubafitiye
product bita akabando k'abakobwa cyangwa se nibanga buryo ry'umunyarwanda akaza ashobora gukoresha nyampinga burya kugira ngo witwe nyampinga hari impamvu ntabwo abantu bose basiyabita abanyampinga gusa kuko hari babita babiri hanze niko bimeze nuko utayesego ngayo ngo reka tugende tubashimira tubabwira ngo imigisha y'Imana ikomeze kubana namwe uyu muti wo gucagagura no gucagagura uyu bawita uwo guca imyeyo kujya mu rubohero uyu muti rero ugura amafaranga 5,000 ku muntu ushaka gushyingirwa ushobora kuvuga ati rero najye kugira narazezengeye mu myaka y'ubuto bwanjye sinamenye ibyo ari byo cyangwa naheze mu ishuri sinabisobanukirwa ariko mu ishuri buriya niho umuntu yakabaye yigira akamenyero ubumenyi ariko ndakeka ko ngo biriya byumba badapfa kubyinjiramo gusa ngo babikoremo inuze buriya gihe nashimye ko kiriya cyumba cyo twavuga cyo kwitunganizamo k'umwana w'umukobwa cyagombye no kubigeramo n'urubohero ngayo gukora reka tubashimire tubabwira ngo imigisha y'Imana ikomeze kubana namwe uyu product igura 5,000 ku bantu bashaka kubigira vuba na product igura amafaranga 2,000 ku muntu uvuga ati mfite umwanya nzajya mbikora gake sinenda wo gushyingirwa uyu ni product rero igufasha kuba wakemura icyo kibazo ukaba wazagira amahirwe yo kubona amavangingo n'ubundi uburyo bwo kwirinda izi ndwara zifata mu rwungano rw'inkari reka dusoreze kuri iyi ndwara bita ifumbi ni indwara nayo ishobora guterwa n'agakoko bita Neisseria gonorrhea gashobora gufata bino bice byo mu myanya y'ibanga ibice bikunda gufatwa twabyita imiyoborantanga ndetse n'uruhago rw'inkari cyangwa se inkondo y'umura ndetse n'udusabo tw'intanga aho ishobora kuba yazimiza zino mbuto zijyanye no kuba havamo umuntu cyangwa se uburyo bwa fecondation umuntu akaba yagira ikibazo cy'ubugumba bitewe n'iyi ndwara bita ifumbi cyangwa se inflammation mu rurimi rw'amahanga abantu bafite ibibazo rero aho ngaho tubabwira ko izi ndwara zose zifata mu rwungano rw'inkari zishobora kubatera bino bibazo bijyanye n'ubugumba kubura ubushake bw'imibonano mpuzabitsina kugira ibibazo byo kubura imihango kuribwa mu kiziba cy'inda kuribwa cyane mu gihe cy'imihango n'ibindi bibazo mushobora kugenda mwumva Steven yatubwiraga kwishima mu myanya y'ibanga ndetse no kuba umuntu yagira bimwe mu bibazo bijyanye no kubura ububobere tubafitiye product bita cleaning umuntu ashobora gukosoza ikibazo cyavutse umuntu akaba yakuramo ibyo bibazo ariko kuyivura urumwe ntibishoboka aho bigusaba ko uwo mwashaka cyangwa se uwo mukorana imibonano mpuzabitsina akaza tugasoza icyo kibazo nimero zacu ni 0782 0788 420 420 cyangwa se 072 abantu bafite ikibazo cy'indwara z'uruhu tubafitiye product bita umusamariya mwiza ibasha kuvura ikibazo cy'uruhu abantu bafite ibibazo bijyanye n'ibirozi by'amategano cyangwa amahuherano bira ko tuba dufite ibyo bitasanya ariko reka mbabwire tubwira ikintu bita ibihato iminota hano ndayifite urajya umbwira ibihato akenshi uzasanga abantu benshi bafite ibibazo by'abantu binji iwabo bakumva ibintu birinyeganyije izu noneho hagati aho ngaho uko kunyeganyeza izu niho azatangira kuvuga ati ariko aha hantu ushobora kuba mfite ibibazo ariko ntabimenye akenshi rero barahuye n'icyo twita ibihato kubyimba amaguru byo bikaba ari iki ubundi kugira ngo wumvike ibintu bitangiye kuzana ingaruka nuko mu ngaruka ari uzatangira kumva amaguru atangiye kubyimba ukagira ngo umuntu afite icyo twita cyangwa yarwaye za ndwara zo twita imisozi cyangwa se imitito ku bandi bantu bamenyereye izo ndwara ariko akenshi biba byaturutse ku byo twita ibihato ushaka gutandukana abakomeye abashobora kuba yaratambutswe biturutse ku murima cyangwa se biturutse aho ufite inyubako yawe ukabitambuka iyo bitambutse akenshi ibyo bintu biraza bigatangira kugaragaza bimwe mu bimenyetso haba ku mubiri ndetse no mu buryamo bwawo aho uzumva igitanda kinyeganyega none washaka iki kinyeganyeza ukakibura aho uzatangira kuvuga utese
ibintu biri kujwigirira ahangaha ni kabiragane utiki gitanda bari bagifunze neza ni mundirebere ko amaguru yafungutse bagasanga ntayafungutse kumbi ibihato. Tubafitiye product bita Shaya Twin Killers. Iyi ni product umuntu ashobora gukoresha afite bimwe mu bibazo bijyanye no kuba yaradutswe n'ibibazo by'imyuka mibi. Ni product umuntu ashobora kwihumuriza arimo indiri cyangwa se yarotswemo n'amagini ukuvuga ngo yaramwibasiye amubamo amutuyemo uko yuhumuriza ya magini amuvamo akagenda. Reka tubabwire ko rero ubu burwayi bugiye butandukanye turimo tubafasha umuntu ufite amafaranga 15,000 aho tugana dukorera hano i Kabarondo agatandukana n'ubu burwayi cyangwa se umuntu akaba afite n'izi ndwara zishingiye ku myuka mibi aho umuntu ashobora kuba ari mu rugo akaza kuba yabikiraro cyo kubakiza kuko umuntu nimba ari muri urwo rugo ni ukuvuga ngo ya product nigira muri urwo rugo iramururamo bya bibazo bijyanye n'imyuka mibi urugo rusigara ari ruzima rwera. Nimero zacu ni 0788 0788 420 420 0788 420 420 cyangwa se 072 6 abantu bafite ikibazo cyo kubura ubushake bw'imibonano mpuzabitsina tubafitiye product bita mucakacaka. Ni product nk'abari abantu baba barageze n'igihe cyo kwikinisha noneho icyo twita imbuto zikagenda zibashiraho buhoro ibi kandi tubabwire ko iyi mucakacaka yongera gufasha kongera kugira imbaraga cyane muri kira gikorwa cya la processus. Yes, abantu bafite ibibazo bijyanye no mu myanya ndangagitsina 10,000 ukazana ukaza tugufasha ku muntu umwe ukishyura amafaranga 15,000 umwe ufite ibyo bibazo muhuriyemo umugabo n'umugore ukaza gutandukana n'ubwo burwayi. Ufite ibibazo by'imyuka mibi, ufite ibibazo byo kubyimba amaguru, ufite ibibazo byo kuribwa mu mitsi, tubafitiye machine ibasha gukura imyanda mu mubiri aho uza ibyo bita detox machine ukaza ukayikoresha. Ufite ibintu bigendamo nk'inda wumva bikujaganya umubiri wose tubafitiye product bita Shaya Twin Killers. Ni product ushobora gukoresha wisiga aba bantu baba bararwaye ibyo biti ibijaganyuro ibitegano ibintu bikarangira amahoro. Steven rero tsatira umusozo dusatira umusozo icyo twabwira abantu bose bari baduteza amatwi cyane ko icyo tuba twifuza ko abantu bose bagira ubuzima buzira umuze. Waba uri umunyarwanda uri mu Rwanda rwacu, waba uri n'umunyamahanga uturuka handi ariko ukavuga uti ibyo byose nanjye ibintu byancikiyeho cyangwa se merewe nabi, wakagombye gusanga ikigo Umusamariya Mwiza gikorera rero mu ntara y'Iburasirazuba ni mu karere ka Kayonza ariko mu murenge wa Kabarondo. Hari rero twakomeje kugenda tubatangariza abantu dukorera. Ukigera muri gare hita unyura mu kuboko kwa kw'ibumoso uratanya unyure hagati ya yudo kontineri baba bari gucururizamo, gera imbere gato aho isoko ritubakiye riri urahabona iyi taxi ipfukamye ku garage rya Rurangirwa. Laranganya amaso yawe hejuru gato urabona inyubako iriho iki cyapa cyanditseho Umusamariya Mwiza. Hanyuma uze utugane, amarembo abafunguye guhera ku wa mbere kugeza ku munsi wo kwa gatandatu nidukora kuko ari umunsi wa Sabato cyangwa se ni umunsi w'ikiruhuko. Amasaha yo ntahinduka nuguhera saa 12 ushobora gutangira kuhamagara ukageza ku saa 12 z'umugoroba. Aha, nimero zacu mukoresha ni 0788 0788 420 407 0782 420 cyangwa se 072 637 aho dukora ni Kabarondo. Nimba hageze urahasanga icyapa cyanditse Umusamariya. Ifishi ugomba guhabwa tugukurikirana mu gihe kingana n'amezi 2 yanditseho Umusamariya Mwiza. Umukobwa ukwakira reka tumusuhuze aho ukomeje kugenda tubwira ati ibintu bikomeje kugenda birushaho kuba byiza. Aho ushobora kuvuga uti ndashaka Damascene baravuze ngo burya intumbi ziri ni inkongozi zijye ahamagara ugomba kwashakira ntari none ukavuga uti nanjye ngira amagara mazima. Steven reka mushimire
reka tubwire abantu bose bari baduteze amatwi tubabwira ngo imigisha y'Imana ikomeze kubana namwe. Mwari kumwe na muganga Ndayiringeje Damascene. Nagubwa neza Steve umuzukuru wa Ngunda umukacanze mu bakacanze akamufunguza amafunguze mwese mugire ibihe byiza. Murote cyangwa se mugire ibihe byiza bitewe naho muherereye. Hari abantu batwumva wenda ari nijoro, abatwumva ari ku manywa, bitewe n'ibihugu baherereyemo. Mukomeze kugira ibihe byiza. Amahoro y'Imana abane nabo. waba ufite imitsi yakunaniye cyangwa se ufite indwara yo kwikinisha cyangwa se indwara zo mu myanya y'ibanga, tugane tukuvure. Ivuriro Umusamariya Mwiza wadusanga Kabarondo ruguru y'isoko, cyangwa se ukaduhamagara kuri 0788420407 kuri 0788705073 no kuri 0726731320.